ndabasuhuje cyane mwese. Mu buzima busanzwe tuzi ko umusore wese agira agaciro imbere y'inkumi igihe afite uko ahagaze mu bukungu. Umusore wambara neza, umusore ufite imodoka nziza cyangwa se ufite imodoka n'ibindi bigaragaza ko urwego ariho rufatika. Ibi bitubasha guhindukiza benshi mu bakobwa, bityo kubareshya bikamworohera. Ikibazo rero gikunda kubangamira abasore benshi mu gutereta no kureshya abakobwa ni ukuba mu mufuka wabo bidahagaze neza, ikofi ye itarangwamo inote zifatika, ndetse no kuri konti ye nta kintu kibereyeho. Ibyo bimubera imbogamizi kuba yabasha kugira umukobwa bazi izina ndetse akamusaba urukundo, byarimba agashaka urugo. Umuhanzikazi Teta Diana mu ndirimbo ye yise Velo cyangwa se Urukundo ubicurukuye Love, abari kutubwira inkuru y'umusore wamuteraga imitoma akamubwira ko afite urukundo atazabona ahandi, amubwira ko afite umutungo uzabatunga bombi. Nuko inkwano zirabura maze uwo musore aramukatira. Inkwano zirabura ndagakatira. Ariko se urukundo rw'ubu koko ruzira kashi? Nawe urabyemera? Ni ubuhe buryo wakoresha bwo gutereta kandi udafite amafaranga nk'abo bose? Iyi ni Mwarimu Show. Nkwibutsa kuba wakora subscribe niba utarayikora. Njye wumva ndi Aristide Ndahayo. Amafaranga ni ubutunzi bugira uruhare runini mu gutuma umusore abasha kugaragara neza imbere y'inkumi. Abakobwa bashobora gucitirwa n'indi mico cyangwa se imyitwarire y'umusore bidasabye ko agira amafaranga menshi cyangwa se ibindi ubutunzi buhambaye ahari. Imwe muri iyo myitwarire ni ukuba uwo uriwe. Mwenegihanga yaciye umugani ngo agasore katirariye ntikarongore inkumi. Ntabwo abakobwa bakunda kwirarira ukigira utari we. Kwigira utari we cyangwa se kwiyitirira icyo utari cyo biri mu gituma abasore benshi babagaya muri iyi minsi. Impamvu nta yindi, kwigira icyo utari cyo ntabwo byatuma umukobwa agukunda. Nk'urugero rworoshye, ntabwo uzabeshya umukobwa uri gutereta kuri manager wa banki, wenda ukora akazi gasanzwe, nuramara kumenya ko umubeshya ngo akomeze agukunde. Ahubwo wowe wuriwe, hari umukobwa ushobora kuba agukundira uwo uriwe, cyane ko umuntu ugukunze ntacyo agukurikiyeho, urukundo rwanyu ruramba. Hari abakobwa benshi bakururwa n'ubutunzi bw'abasore ariko barabashyira mu gaciro kandi batagenzwa na twishi. Mwene abo niba usanga ari ba mutima w'urugo. Ikintu cya kabiri ni ukwizera. Kwizera ni turufu kwe kwitwaza mu kureshya abakobwa mu gihe nta butunzi buhambaye urabasha kubona. Kuba ntacyo urageraho ni ibisobanuye ko udakwiriye gukunda cyangwa gukundwa. Kuba kuri konti yawe ntakiriho, ntabwo bijya gukoraho igikundiro. Indagamuntu ya mbere y'abagabo ni ukwizera. Ese utegereje kuzigirira icyizere cyo kwegera umwe ugatereta ari uko wuje umuturirwa? Nutabigera uzasaza utarongoye cyangwa utabyaye. Iyo si imyumvire ikwiye kuranga umuntu w'umusore ufite icyerekezo. Tinyuka umenyereze kuganiriza abakobwa, niba ngombwa ube wasaba urukundo. Ikintu cya gatatu ni ukwigaragaza. Kubasha gukuza impano ikurimo bituma ugaragara. Impano abantu bagira ni nyinshi. Kumenya kuganiriza abakobwa ukaba wabasetsa ukabasusurutsa, ibi ngibi abakobwa n'abagore babikunda kubi. Kumenya kuririmba neza, kumenya gukina imikino inyuranye n'izindi zinyuranye. Impano ni kimwe mu bintu byatuma abakobwa bagukunda kandi n'amafaranga ufite. Uretse no kuba impano wifitemo yagufasha kugira igikundiro, ishobora no kuba yanagufasha kugira aho uva n'aho ugera ugatera imbere mu bukungu. Ikintu cya kane ni ukuba umunyabwenge. Abakobwa benshi bakunda abasore n'abagabo b'abanyabwenge. Niba ufite ubwenge nawe ni impamvu kandi yagufasha kugira igikundiro imbere y'abakobwa, ukaba wabonamo uwo muzibanira ubuzima musigaje ku isi. Hari abasore benshi bafite imyumvire itari yo mu gutereta. Urukundo nyarukundo ntirureba kandi utunze cyangwa ufite ibya mirenge ku ntenyo. Umusore bwira ko azakunda ndetse agakundwa namara kugira amafaranga n'ubutunzi aribeshya. Hari abasore benshi bwira ko bazakunda ndetse bagakundwa nibamara kugira amafaranga cyangwa se ubutunzi, abo baribeshya. Nawe umenye aho bwirageze, nutereteshe umukobwa amafaranga n'ubutunzi ejo bigashira, azagucikaho usigara uririra mu myotsi. Ibyiza ni ukuba uwo uriwe, ugakuza impano ikurimo, ukayangwa n'icyizere ibindi bizizana, kandi bizagufasha kubona umukobwa wazavamo umugore muzabana mu bukene no mu bukire, mu bibi no mu byiza. Hari izindi ntambwe nyinshi umusore ushaka guteta yakurikiza akaba yahirwa n'urugendo rw'urukundo. Iya mbere, mwegere muganire. Nazigira kumenyera mutaganiriye, shaka ku buryo bwose mwagirana ikiganiro. Byaba byiza muganiriye imbona nkubone. Si byiza kumwohereza ubutumwa bugufi guca kuri Facebook cyangwa se kuri WhatsApp. Mwegere muganire imbona nkubone. Icyibanze ni ukubanza kumwigaho no kumumenya bihagije. Kumenya ibyo akunda, ibyo yanga, ugomba kandi kubanza gushaka amakuru yose amwerekeyeho unyuze mu bakobwa b'inshuti ze. Ikintu cya kabiri, tereta. Ugomba gutangira gutereta ariko mu buryo bworoheje ku buryo atamenya neza icyo ugamije.
nagomba guhita abona kuje kubaza izina. Uyu kwirwa umwiruka inyuma. Gira n'igihe cyo kwiburisha igihe runaka utuma gukumbura. Kumwitsiritaho sibyo bituma gukunda. Abakobwa bagenzi be ni uzanyuraho ndetse bakamufasha kumugukundisha. Abakobwa bagira igihe gihagije cyo kuganira ubuzima bwabo bw'urukundo. Bagenzi be bafite ubushobozi bwo kumugukundisha n'ubundi bwo kumukwangisha. Shyiramo agatege ubanze ubishuti zisanzwe na bagenzi be. Icyo gihe uzari kwiyongerera amahirwe yo kumwegukana. Ikintu cya kane, ivuge. Menya ko ari wowe ubungubu ugezweho. Wizana mu kiganiro abandi bahungu. Uzatuma afata umwanya wo kubatekerezaho. Abe yabakurutisha kandi uri mu irushanwa. Vuga ibyawe bikwerekeyeho. Wikunda gusebya bagenzi bawe gakunda kwemere. Ahubwo kubona nk'umuntu ugira amagambo menshi. Akubona nk'umuntu ugira ishyari ndetse n'izindi ngeso mbi kandi n'imigwesha amanota. Icya gatanu, mufashe. Abakobwa kubatereta biroroha iyo uzi icyo ugamije. Mu bintu byo gufasha gutsindira umutima w'umukobwa, kumuba hafi iteka ni icya mbere. Mu bufasha agukeneyeho, mube hafi mu gihe cy'akababoro cyangwa se cy'ibyishimo. Mujyane mu munsi mukuru, mufashe mu masomo ye. Umukobwa ukunde kumufasha kw'amafaranga, ariko nanone nurengere cyane ngo wigire umuterankunga. Nurengera uzaba inshuti isanzwe kuruta uko wamubera umukunzi. Azakunda amafaranga umuha n'agasaba akunze wowe. Nashira cyangwa bigahinduka ubwo muzamubyara nyabo. Cya gatandatu, ubaka icyizere. Icyizere nacyo kiri mu bintu umukobwa aba yifuza ku muhungu. Nukunda kumwereka kuri kumwizera, azakubwira ikimuri ku mutima cyose. Iyi ntambwe ni ingenzi cyane kuko watangiye kwerekana itandukaniro. Ikintu cya karindwi ni ukumutaka cyangwa se mutake. Kumubura hafi bizamushimisha. Mu mwanya abone kumwitayeho, muganire ku buzima busanzwe. Mubwire ibyiza umubonaho, uko yambara neza, uko aseka neza, ingendo y'inyura bose, uburanga burangaza abahisi n'abagenzi. Ariko nanone wirinde gukabya kuko yabibonamo uburyarya. Ikintu cya munani, wikwihuta. Abakobwa nibakunda umuntu wihutisha ibintu, uhita umubwira ko umukunda. Banza ubishuti isanzwe kandi yibonamo. Tegereza kugeza igihe azarekera gutekereza kuvuga abahungu bakundanye imbere yawe. Mu gihe ubona gikwiriye aba ari kuzarikocora. Icya munani, irinde fatafata. Wamuhaje izina umukunze. Uyu kuruka mu bakobwa. Umuntu wese ntiyakwifuza kubona umukunzi we amuhanyekanya n'abandi. Abakobwa nibakunda abahungu batajya baguma hamwe, agatima kawe kabuze guhora kari hariha. Icya cumi, ihangane. Niba izi nzira twabonye zitari gucamo uko ubyifuza, ihangane. Komeza ukiyemo agatege. Hari ubwo usanga ari kukugerageza ngo arebe niba uri umuhungu ufatika. Icya cumi na rimwe, ari nacyo cya nyuma. Mwerekane. Niba byaraciyemo, mwerekane. Wamusanze umukunze. Mwereke inshuti zawe, mwereke umuryango. Uwo mukobwa ntabwo ari igitegwajoro. Abakobwa bakunda umuntu umwereka ko bafite agaciro. Reka nongere mbashimire cyane mwese. Njye wumva ndi Aristide Ndahayo. Iyi ni Mwalimu Show. Mwibuza kuba wakora subscribe niba utarayikora. Hari ubwo urukundo rufata ngatangira gukumbura, nifuza ko wamba hafi ngaheba. Oh,
nyuzwe bihakije nzaguma mu mwanya umwe kandi si nzongera na rimwe kujarajara ntacyo nakuburanye nakuvaho nkajya he kuva tukimenyana naratunguwe amagambo mbwira anema gatima naratunguwe naratunguwe naratunguwe